Mu Rwanda ikibazo cy'ibiyobyabwenge bitujuje ubuziranenge n'ubusinzi gikomeje gufata indi ntera, aho imibare mishya ya Minisiteri y'ubuzima igaragaza ko mu mezi atandatu ashize abantu 11,000 bamaze kuba imbata z'inzoga. Ni ikibazo kitagarukira ku businzi gusa, kuko abantu 500 bageze kwa muganga nyuma yo kunywa ibiyobyabwenge bitujuje ubuziranenge, muri bo 50 bahasize ubuzima, 100 bahuma burundu, mu gihe abandi 20 bakomeje kuvurwa indwara zikomeye zifata ubwonko. Inzego z'ubuzima zigaragaza ko izi nzoga zishobora kwangiza umwijima, impyiko, ubwonko ndetse zikaba zanaviramo umuntu urupfu. Mu rwego rwo kurengera ubuzima bw'abaturage, guverinoma yahagaritse inganda n'ibinyobwa bitujuje ubuziranenge, inasaba abaturage kubyirinda no gutanga amakuru ku babikora cyangwa ababicuruza. Abaturage bakangurirwa guhitamo ibinyobwa byujuje ubuziranenge no kwirinda ubusinzi mu rwego rwo kurinda ubuzima bwabo n'imiryango yabo.